la voix des grands lacs Hunkomoyona, Ngundi hamwe na madame Mukamurenzi Marciane mukirangirire mwese muzi bigize kuba umunyasiporo cyane yari championne mu Rwanda mu byerekeye athlétisme kwiruka akana championne ku nzego zinyuranye muri Afrika ndetse no muri Afrika hose akaba yarigeze kujya no muri Jeux Olympiques ahagarariye u Rwanda muri delegation ya mbere yagiye Los Angeles mu 1984 ubwo rero nabonanye nawe nciye mu mujyi atuyemo nkaba namusabye kuramutsa abakunzi be n'abanyarwanda muri rusange bamukunze cyane mu gihe yakoraga siporo kandi ahagarariye u Rwanda Mukamurenzi muraho muraho neza ugerageze kongererwa wenda gatoya ko ntaba tudiranje nta kibazo muraho neza mukomere cyane nyine nkuko nari mbivuze iyi ni la voix des grands lacs no kuvuga ijwi ry'ibiyaga bigari watubwira muri make urugendo wakoze mu byerekeye siporo uhagarariye u Rwanda cyangwa se uhagarariye kera prefecture wakomokagamo cyangwa commune bose muri make no kugira gusa ngo wibutse abanyarwanda bagukunze icyo gihe kandi bakigukunda utiriwe ujya muri byinshi murakoze nkuko mwabivuze nitwa Mukamurenzi Marciane natangiye athlétisme ibintu byo kwirukanka mu 1976 ubwo natangiriye muri komini njya muri prefecture ndangije njya muri capitale Kigali kurira hose narabasize ndangije nibwo nagiye ubwo icyo gihe nazanye imidari ibiri ya zahabu ubwo naho nakomereje hanyuma ibihugu bya Afurika Angelina na sanaho nabizengurutse ku buryo nigeze no kuba nabaye championnat d'Afrique nyimarana imyaka ibiri iyo midari ibiri wavanye muri Gabon yari mu yihe mikino ni igihumbi magana atanu n'ibirometero bitatu hanyuma ubwo turangije rero nibwo twagiye kwirukanka nyuma yaho nibwo twagiye mu mikino ya Afrika cyo gihe nazanye umudari wa kabiri muri Kenya ubwo rero igihugu cya mbere nagiye mu muri Jeux Olympiques nagiye Los Angeles nibwo bwa mbere u Rwanda rwafunguye Jeux Olympiques nitwe twagiyeyo bwa mbere twari abakinnyi batatu bari abahungu babiri nanjye nakoze cyane kuvuga Los Angeles kuko Los Angeles nanjye banza narahagiye nsa n'ubuvumba kuko icyo gihe nari perezida wa Federation y'u Rwanda mu bya athlétisme nibyo koko uri muri delegation ya mbere yitabiye imikino y'isi ya Olympique mu rwego nyine mpuzamahanga kandi n'ubwa mbere u Rwanda ruyijyamo bikaba byari ibintu bishimishije kubona abana b'u Rwanda bari ku kibuga cya Los Angeles biruka hamwe n'abavuye mu mahanga yose y'isi wakomeza wenda ukatubwira uko iyo mikino yagenze nubwo mutavanye mu idara ariko icya mbere cyari ishimo no guhagararira igihugu cyababyaye murakoze nanjye kugira ngo ngereyo byarantunguye ntabwo nari nsanzwe sinari nzi n'ibyari byo ariko twayirageje twitwaye neza ndibuka ko icyo gihe nabanza narabaye uwa munani muri icyo gihe rero ubwo turangije gukina iyo mikino twongeye gusubira mu yindi mikino ya Jeux Olympiques i Seoul nakoze n'iyindi yabereye i Barcelone hanyuma ubwo nibwo nahise nsubira mu Rwanda ni ukuvuga ko kugeza uyu munsi wakinnye muri Jeux Olympiques wirutse muri Jeux Olympiques kuko siporo wakoraga niyo kwiruka ntabwo ariyo gukina umupira cyangwa gukina basket mu mikino itatu ya Olympique ibyo ntabwo ari ibintu bisanzwe kuko kenshi usanga umukinnyi agenda akiruka rimwe bwa kabiri akaba yarabonye abandi bamurusha kuvuduka we wagiyeho gatatu ni ukuvuga imyaka cumi n'ibiri yose mu by'ukuri
niko bimeze murakoze niko bimeze ahubwo hagati aho ngaho nagiye no muri championnat du monde nakoze championnat du monde enye nagiye mu Butaliyani nagiye muri Japon ibindi bihugu ndabyibagiwe hashize igihe championnat du monde harya zigenda zisimburana hashize imyaka ingahe ubanza ari ibiri ariko iyo nzi neza ni ya Jeux Olympiques yo nine championnat du monde ntabwo nzi niba ari ibiri ntabwo mbyibuka neza nakoze cyane isomo wavanye mu mikino ya Jeux Olympiques ugereranyije u Rwanda n'ibindi bihugu byabaga birimo cyane cyane byo muri Afurika ni irihe somo wakuyemo isomo murakoze isomo nakuyemo nabonye u Rwanda gware u Rwanda rwaragerageje kubujyo twembe twahe twarasigaye inyuma twatangiye tutaze nibyo turimo isomo nakuyemo nuko nahakuyemo ibintu byinshi mbese nabashije guhumuka namenye yuko imikino isanzwe itandukanye niyo mikino ya muri Jeux Olympiques na championnat du monde twibukiranye kandi tuzirikane abo mwajyanye Los Angeles abavandimwe bacu hari uwitwaga Butera yari kaporali ndakeka ngo yari sergeant mu gisirikare cy'u Rwanda hakaba n'uwitwa Jean-Marie Vianney Rudasingwa we yari umusore ugomba kuba yararutaga wenda mu Kamurenzi ho gato ariko yari umusore cyangwa bajya kungana cyangwa se mu Kamurenzi niwe yari mukuru ibyo aribyo byose yari umusore wirukaga kandi abishyizemo umwete we na Butera nabo bafashije mu Kamurenzi guha u Rwanda kuzanira u Rwanda ishema abo bombi bashobora kuba wenda batakiri ku isi no kubibuka kuko imyaka iminsi 20 cyangwa irengaho twamaranye Los Angeles berekanye ubupfura berekana ko ari intwari berekana ubugabo bagahora baseka cyane ko twari hamwe n'umunyamakuru witwaga Karinda Viateur kandi Viateur rero umuntu nawe umunyamashyengo kandi wakundaga umwuga we niwe buri munsi iyo bishoboraga yagezaga inkuru mu Rwanda kuri Radio Rwanda murumva rero ko ikipe yacu itari yoroshye tukaba twari hamwe n'undi nawe witwaga Emmanuel Twagira Yezu niwe wari entraîneur nuko wako njyewe nawe buraga delegation icyo gihe nka president wa Federation d'Athlétisme ariko ndi hamwe na entraîneur Emmanuel nyine Twagira Yezu wakoraga muri ministeri y'urubyiruko na Karinda wari umunyamakuru nabo ba sportif twari twajyanye kandi bitwaye neza ku bwa mbere bitwaye neza rwose murakoze ndagira ngo mbibutse ko Rudasingwa ashobora kuba kiriho kuko nigeze kuvugana nawe ntabwo hashize igihe kirekire mboneho no gusuhuza Twagira Yezu mwantreneri wanjye Twagira Yezu Emmanuel iki kiganiro nazacyumva yumve ko musuhuza mutashya na Rudasingwa amakuru ya Butera yo ntabwo ndi kuyabona icyo gihe twitwaye neza kuko ndabashimiye kuko mwabonye uko twitwaye neza kandi natwe twarabashimiye mwarakoze ugize neza kumenyesha ko Rudasingwa yabakiriho kuko njyewe nigeze kubaza amakuru yabo bose umuntu rero wari umuzi neza arambwira ati bashobora kuba baramwisha muri 1994 ubwo Imana yakinze akaboko akiriho rwose naba nanjye mbonye akanya ko kumuramutsa Rudasingwa yari umusore w'ishema kandi ukunda umwuga akazi yakoraga na siporo twakomeza ariko ni inkuru nziza njyewe mbonye siko nari narabyumvise kuba mwaravuganye ni ikimenyetso ko ashobora kuba akiriho keretse niba hari icyabaye nyuma yaho murakoze ubwo rero kugira ngo wenda tutere imbere twavanse nk'uko babivuga mu kiganiro watubwira mbese nyuma y'ibyo byose intambara iratangiye mu Rwanda byaje kurangira bite siporo yawe yarahagaze cyangwa ndavuga wowe na bagenzi bawe ese federation mu gihe cy'intambara hari ikintu yaba yaragerageje gukora kugira ngo
aba sportifu wenda barokoke murakoze mu gihe cy'intambara byarahagaze hanyuma tuboneraho guhunga twagenze igihe kirekire ubwo muri icyo gihe nari narahunze imikino yarahagaze ariko mu gihugu nari narahungiyemo nabwo nagerageje kubikomeza kugeza igihe ngarukiye hano mu Bufaransa kandi n'ubu ngubu ndacyabikomeza ndumva ruko bimeze uravuze uti hari igihugu naciyemo ndakomeza sport nyuma nza kugaruka mu Bufaransa ni ukuvuga ko se mbere y'intambara yo mu Rwanda wigeze kuba mu Bufaransa imbere y'intambara nabaga hano mu Bufaransa nageze hano muri mu 1987 narinje gutegura Jeux Olympiques ya Seoul ndangije rero nubwo na ndangije muri icyo gihe mvuye Seoul nibwo nagiye i Barcelone mvuye i Barcelone nibwo natashye ngeze mu Rwanda rero ubwo intambara niho ya intambara yari irimo ariko ubwo icyo gihe twarakomeje hagati aho ngaho ariko igihe mu gihe bari mu gihe inkotanyi zari zimaze gufata igihugu ubwo twarahunze hano muri iki gihugu cy'u Faransa ni ukuba ko ariho wakoreye entrainement zo kwitegura mbese kujya gukina muri Jeux Olympiques z'i Barcelone wahamaze imyaka ingahe mbere y'uko usubira mu Rwanda nahamaze imyaka 6 ni igihe gihagije koko cyo kwitegura gukora za entrainement zihagije ndetse ukamenyana n'abantu nabo bo muri sport mu Bufaransa se icyo gihe wari uhari wigeze ujya mu mikino niyo bitari kuba uhagarariye u Rwanda ariko wigeze ujya mu mikino y'abafaransa hano mu gihugu hano nakoraga za marato za hano mu Bufaransa hanyuma nakomeje no guserukira igihugu kubera ko hano buri gihe nk'ubu iveri itangiye ubu tugiye kujya dukora cross country icyo gihe rero ndi hano mu Bufaransa kuko nabashije kubasiga kuko nabaye championnat de France inshuro 8 ariko kubera yuko ntari mu Bufaransa ntabwo nuriraga kuri podium ariko bakama ikindi gihembo nta mudari w'u Bufaransa bampaga banshakiraga ikindi gihembo kubera ko nabaga nabasize muri cya gihugu cy'Afurika waciyemo babonye umunyarwandakazi w'impunzi uhageze agatangira kwiruka akabasiga babifashe bate babifashe nk'abavandimwe cyangwa baravuze baturiye amanyamahanga azanywe n'ikira ubwa mbere kubera ko nari mvuye mu ishyamba ntabwo nabashije narirutse ariko ntabwo nabashije kuba uwa mbere ariko ku ituru ya kabiri irindushanwa rya kabiri nibwo nabashije kubasiga icyo gihe nabajyaga mba uwa mbere ku buryo nagiye no kwirukana rya rushanwa ryo muri bitamo Cameroon icyo gihe rero nibwo nahahuriye club nari ndimo hari umugabo wari ushinzwe ibintu bya atletisme afite club nabagamo nibwo yahamagaye umwentraineri wanjye witwa Roger Grange wa hano mu Bufaransa noneho amubwira ko nkiriho we yarazi ko napfuye ubwo rero nibwo umwentraineri wanjye akoze ibishoboka byose noneho ubwo nibwo bahise banzana hano mva muri icyo gihugu nabagamo urakoze cyane iyo uvuze uti nakoraga rwa rugendo rwo kuri Mont Cameroun ni rurazwi cyane muri Afurika ni ahantu hacuramye cyane ni ahantu hari inzira zitoroshye ariko nk'uko mubyumvise Mukamunezi Marciana yaragiye avuye mu ishyamba rya Congo ananiwe ariko aragenda yirukankana n'abanyagihugu kandi akabarusha wenda ubwa mbere ntiyabishoboye kubera munaniro ariko ubundi yabigezeho nabwo biragaragaza kuraje ni ukuvuga ko nubwo imyaka yari itangiye kwisunika atangiye kugenda akura gato Mukamurenzi Marciana ntabwo yigeze arekura umwuga yakoraga akazi yari ashoboye yageze mu mahanga
ntiyatsindwa n'umunaniro ntiyatsindwa n'akababaro kuko atari mu gihugu cye ahubwo arazamuka nanone agenda kuri mu Cameroon abayizi murayizi nyine ese navuga ko agasozi ko mu Rwanda akajya kumera nka mu Cameroon n'akahe Marcia ko mu Rwanda se inzi iwacu handi ntabwo nakamenye mu Cameroon ni ndende yagishe mu Cameroon ni ndende cyane ku buryo twatangiraga saa moya za mu gitondo twebwe abambere twahageraga twarangizaga hafi saa saba ku buryo hari abantu benshi mu Cameroon n'umusozi ugoye buri gihe uko twirukaga niko hapfaga umuntu kandi noneho muri icyo gihe harimo abarangizaga saa moya z'ijoro bakigenda mwabaga mwiruka se cyangwa mwabaga mugenda gusa no twabaga twirukanka haragoye kandi hejuru kugira ngo twageraga kuri some icyo gihe umuntu yabaga yabaye umweru kandi haba hakonje harakonjaga cyane mbere yo kugira ngo amarushanwa atangire bagombaga kubanza koherezayo kajugujugu kugira ngo barebe yuko hari umwuka mwabaga mwabaye beruse kubera umunyu wabaga uva mu mubiri cyangwa nkashaka kwibera abazungu hari sinamenya no kubera imbeho habaga hakonje cyane kandi noneho hari ahantu twageraga twaratangiraga hari ahantu twageraga bakaguhereza inkoni akaba ari uzamukiraho ubundi ukagerageza cyangwa ukagenda ukambakamba kumanuka nanone ukamanuka wicumbye inkoni birumvikana ko itari siporo yoroshye ntabwo yari siporo yoroshye wenda icyo ushobora kuba wararushaga n'abenegihugu cyangwa n'abandi baje gukora iyo siporo nuko mu Rwanda hari imisozi twamenyereye kugenda ku misozi ariko nanone urumva niba mwaragendaga saa moya mukarangiza saa saba aba mbere ni ukuvuga amasaha atandatu abandi bakahagera ku mugoroba nk'umunsi wose w'urugendo umuntu yaboneraho rwose kugushima ko wabaga wabaye urugero nanone ku bana b'abanyarwanda bageraga hanze bakigunga bagafatwa n'ikintu cyo kwidekuraja wowe wakomeje urugendo ugera no mu Bufaransa entraîneur wamaze kuhakugeza se wakomeje siporo cyangwa warahagaritse atletisme yawe yarangiriye aho wenda kubera conditions zo kuza mu gihugu nanone ufite ibindi bibazo byinshi cyangwa se warakomeje wanga kuva ku izima wongera ukora za competition byagenze bite mu Kamurenzi murakoze nageze hano mu Faransa narakomeje kandi n'ubu ndacyakomeza uretse iyi covid yaje niyo yatumye tumaze imyaka ibiri tudakora amakompetisiyo ndibuka ko covid itangira bari bamaze kunseregisiyona ko nzajya muri championnat de France nibwo rero ibintu byose byahise bihagarara n'ubu ngubu ariko ubu ngubu twatangiye kwirukanka ariko ntabwo twari twatangira kongera gukora kujya mu makompetisiyo ariko ubu ngubu duhurira ku kibuga tukiyantrena ubu ngubu mu minsi itaha turaza gutangira za cross country ni byiza cyane ubwo se twari ikibazo wenda ubundi ku kibazo abadamu ntibyoroshye hashize imyaka 27 uvuye mu Rwanda iyo myaka si mike no kuba ku myaka wari ufite iki gihe yiyongereye ubu se mu Bufaransa wiruka hamwe n'abato cyangwa mufite kategori yanyu y'abantu muhuje imyaka mufatanya urugendo mufatanya competition murakoze hano batubara muri kategori zacu kubera yuko twiruka twese turi hamwe ariko bajya gutanga nk'igikombe bagatangirira ku niyo wabu wa mbere webareba imyaka yawe ntabwo ushobora kujya kuri podium ubwa mbere na mbere babanza guhera kuri za kategori abatoya n'abakuze mbere twasumbanagaho n'imyaka 10 ariko ubu barayigabanyije ubu noneho n'imyaka 5 iyo umuntu akurusha imyaka 5 iyo umuntu akurusha imyaka 5 ubwo ngubwo ntabwo mama muri kategori imwe nuko nabisobanura hari benshi se bafite imyaka nk'iyawe b'abafaransa cyangwa abanyamahanga bajya muri izo competitions
watubwira nyine kera wirukaga 1500 metere 1500 nyuma ujya kuri bitatu ndivuka ko wajya gukora ugerageza nibindi ubwo hano muri iki gihe wiruka izihe muri iki gihe niruka 1:15 1:10 1:20 1:42 ni ukuvuga marathon uracyayikora ni marathon ndacyayikora kuko njya kwiruka marathon muri Medoc kandi uko ngiye muri marathon muri Medoc banza kuva ngeze hano banza amaze gukora marathon zo muri Medoc nk'umunani cyangwa 9 kandi uko ngiye niko nzana igikombe cyazahabu cyangwa ibikurikira cyazahabu muri iyo myaka 8 maze kugenduza ibikombe bya zahabu nzana ibikombe bya zahabu ariko aragenzana n'icya oya ibikombe byose biba bisa imidari hari imidari ya zahabu hari ya argent hari ni yindi ndayibagiwe ubwo rero bronze ye muri icyo gihe rero hari gihe mbu wa mbere ariko anje nari nkunda kuba wa mbere muri kategori yanjye ubundi nkabo wa kabiri ubundi nkabo wa gatatu ibyo rero nibyo navugaga bamwe bita courage na determination mbese ni ukwanga kuva ku izima ariko mu buryo bwiza atari bya byo kuvuga ngo nubwo ndi mu makosa sinshaka guhinduka wowe ni mu buryo bwiza bwo kuvuga uti nzi gukora siporo mfite ibihaha bigikora neza reka nkomeze umwuga wanjye nereke n'abanyamahanga abafaransa ko umunyarwanda akaza ashobora kugera kuri iyi myaka ndimwo agikora siporo ese nyine muri iki gihugu cy'u Faransa hari abandi banyarwanda babuzi bahari bakora siporo kuri nivo nkengiyo yawe murakoze hano nta bandi nzi nta bandi banyarwanda nzi biruka nkuko niruka hano nta numwe ndabona hano biruka ariko se hari nk'ikifuzo wenda wageza ku banyarwanda bakiri bato basuzugura siporo nkingi atletisme usanga bose bakanuriye mukino umupira w'amaguru bakeneye bakanuriye basket bakanuriye n'indi mikino cyangwa se bakunda kwibera mu byumba bakora imikino ya ordinateur nta butumwa wageza ku banyarwanda cyane cyane abakiri bato ukababwira mbese niki kiza wavanye mu mikino ya atletisme ni iki gishobora kumarira abanyarwanda urubyiruko rw'abanyarwanda abo mu Faransa n'abiburaya muri rusange n'ahandi hose n'abo mu Rwanda bese batarabyumva murakoze icyo nabwira abantu bakiri batoya nabayikoze ntabwo ugomba kubireka nk'ubu ndabaha urugero njyewe ntangira kwirukanka ntabyo nari nzi nta nubwo nari nzi ko hari icyo bizatanga ariko natangiye banseka baransetse kugeze yewe mvuye ni Los Angeles bahoraga banseka ariko njyewe baransekaga ahubwo baransekaga nkumva bampaye kugira ngo nkomeze nkumva bampaye courage banseka nkavuga nti nimunseke ariko njyewe ntacyo bimbwiye nkumva niho ahubwo bari kuntera ingabo mu bitugu kugira ngo nkomeze narakomezaga ntabwo navaga kwizima bagusekeraga iki basekaga ngo bavugaga ko nta mukobwa wirukanka mbese ntagomba kwirukanka ngomba kuguma mu rugo nkaba umwari kuko iwacu mu Rwanda byari bigoye icyo gihe natangiraga byari bigoye biruhije mbese baransekaga cyane ariko cyane ndibuka ko hari n'umugabo twigeze guhurira i Paris niba kibaho niba ari kunyumva ambabariye cyane yaransetse birambabaza kandi yari umuntu uzi ubwenge uzi ubwenge wize yaransetse arambaza yarabanje arambaza ngo uruwahe ndamubwira aho nabaga aho navukiye noneho arangije aho kugira ngo nshime arambwira ngo ariko se ngo umukobwa nkawe unaniwe guhingira iso na nyoko ngo waje kwirukanka ubwo se bizakugeza kuki unaniwe kujya gushaka umugabo waje kwirukanka ngo umukobwa wo kwirukanka byarambabaje
kandi nubwo bwa mbere nabivuga abantu bafite uwo mutima umeze gutyo nababwira yuko nta kintu mbese ibintu byose ugomba kubikora abantu bose abantu twese turi bamwe yaba umugabo yaba umugore twese turi bamwe yego hari byo mu Rwanda abakobwa bari babujijwe gukora ariko ntago bari babibujijwe ntago bari babibujijwe uwabishoboraga yarabikoraga nuko niba ari kunyumva niba yabakiriho rwose yumve ko yampemukiye kandi ndamubabariye ndamubabariye rwose ukwiguse ku muntu yishoboye ikintu uragikora utagishoboye ntubugishoboye ariko ninginze urubyiruko abakiri batoya ndabinginze kandi n'abantu bafite abana ndabinginze nimutoza abana banyu siporo siporo ni nziza nayitumye kugeza kuri uyu munsi ndi hano kuko iyo ntaza kumenya siporo ntabwo mba ndi hano muri iki gihugu ibyo uvuga ni ukuri ushake bwawe bwagaragaje icyo umuntu yakwita esprit mukamurenzi ndakubwira ko nanjye ndumva ari muri 83 turi gutangira gutegura nyine participation y'u Rwanda hari abantu bahoraga bavuga ngo ariko uriya muturage kazi ngo niwe mwabonye uzahagararira u Rwanda ngo mwashatse umuntu w'umugabo ngo akaba ari wujyayo ntabwo yese umugabo urusha mukamurenzi kwiruka ninde mufite abantu barusha mukamurenzi ubugabo muri sport akora ariko iki kintu cyabaga gihari abandi nyine bakavuga ngo ni umuturage kazi ngo avuye mu cyaro icyaro ntabwo gigomba kuba inyuma y'imigi nicyagaragaye nuko nyine wageze aho no mu mugi bose urabatsinda urabatsinda ndibuka kigira ikigari ubushake wari ufite bukomeye cyane kuko wagiye gukora muri ministeri y'urubyiruko ndakeka ukajyuva mu mugi ndabyibuka nabwo bamwe baguha rw'amenyo bakugira rw'amenyo baguseka ngo umukobwa wirirwa agenda mu mugi kuko wavaga i Kigali ujyanye kuriye ukajya ku Kacyiru ku maguru uvuga uti ni siporo ndi gukora ndi imenyereza ministeri kandi y'urubyiruko nayo yaragushyikiye na federasiyo yaragushyikira ibyabo ngabo rero bavuze bishobora kuba byarakubabaje ni ukubihorera kuko ntabwo bari bazi icyo bakora bibwiraga ko kuba umuntu ari ugusoma ibitabo gusa byinshi ko ari za diplome urunda ariko ntabwo ari byo diplome yawe iruse diplome zose nzi njye niko mbibona rwose warazamutse buhoro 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 mukamurenzi nzi wavuye mu cyaro icyo gihe akazi Kigali yakiyubaka agakora siporo kugeza igihe utangiye kugenda mu mahanga wakoze urugendo nyine abandi batakoze ibyo ngibyo rwose uwo muntu ugize neza kuba waramubabariye kandi ntabwo ari wari ushinzwe ubuzima bwawe wowe ukora ibyo ukunze ugakora n'iby'umubiri wawe uguhaye ubushobozi bwo gukora twakomeza ubu rero byifashe bite mu kamurenzi bya siporo wavuze ko ukibikora ariko se nta bitekerezo bindi wenda wa za ide ushobora kugeza ku rubyiruko nyine rw'abanyarwanda bari mu mahanga kugira ngo barebe ukuntu nabo bakwiyubaka bakoresheje atletisme murakoze urubyiruko rw'abanyarwanda ruri mu mahanga ndarusaba kugira ngo rukomeze imyitozo kandi bagerageze kwitwara neza mu kinyabupfura cyacu twavukanye bazagerageze kwitwara neza kandi bakomeze bakunde siporo nicyo kintu nabasaba ese ko ibitekerezo bishobora kuba byinshi abatwumva batubabarire kuko ahantu turi hari abahisi n'abagenzi barimo bavuga baganira ariko ndakeka ko wenda mikoro ishobora kuba itabemerera kwinjira muri iki kiganiro hari uyu muntu wigeze kumbwira atari ko atine kuki atajyaho ikintu kimeze nka competition mu kamurenzi uko byakwitwa ibyo ni abantu babiganiraho kugira ngo esprit ya mukamurenzi yo gukunda siporo igere no mu rubyiruko rundi rw'abanyarwanda kuko burya icyo kintu nacyo turakibuze musanga bene dufite umukinnyi umwe muri basket wajya kumva hari n'undi ukina football
ariko siporo muri rusange abanyarwanda ntituyitabira usanga turi muri politique nabyo sibi cyangwa turi mu bintu bya culture nabyo ni byiza cyane ariko siporo burya hari ubwo ituma abantu batera imbere icyo gitekerezo urakivugaho iki murakoze icyo gitekerezo ntabwo cyaba ari kibi ahubwo kibaye nange nakitabira byanshimisha cyane noneho ubwo biramutse bishobotse mwazambwira nange nkaba ndimo ntabwo waba ukirimo gusaba wakibera amahene murakoze ikifuzo nshaka kugeza ku banyarwanda ahubwo hari akantu gato nari nibagiwe kubabwira ngeze mu nkambi za mbere aho nabaga nari natozaga abana n'abantu bakuru kandi nabonaga abantu benshi barabyitabiriye icyo kifuzo rero muvuze cyo kugira ngo muzagire rimwe mu mwaka abanyarwanda tukajya duhura ni cyiza cyane kandi mboneyeho no gusuhuza inshuti zanjye zose mwese ndabaramukije kandi namwe mbashimira ndahamagarira abanyarwanda bose kugira ngo mbese bagire ubushake bwo kuza gukora siporo kuko siporo ni nziza cyane murakoze cyane Marciana Mukamurenzi iki kiganiro ni ikiganiro kidasanzwe kuko ntabwo ari cy'umunyamakuru ni cy'umuntu ukuzi gutangira kwiruka i Kigali mu Rwanda Federation ya Atletisme ikagerageza kugushyikira n'abaminisitiri banyuranye ba jeunesse ndetse n'abanyarwanda benshi n'abategetsi navuga ko muri kiriya gihe ushobora kuba wafashijwe n'abayobozi b'igihugu cyacu benshi kandi natwe byaradufashaga kuko byatugaragariza ko inshingano twihaye za Federation ya Atletisme atari za federasiyo yonyine haba perezidansi y'igihugu haba minisiteri haba na komite nasiyonali olympike twese twarafatanyaga kugira ngo mbese proje twari dufite yo kujya muri jeux olympique tuyitunganye no kujya mu mikino inyuranye muri afurika n'iyo ku isi byagenze neza kandi wowe Mukamurenzi wabigizemo uruhare rukomeye cyane nicyo gituma ubushake bwanjye ni uko wazaba marraine w'uwo mushinga tukawukora kandi ugafatwa n'urubyiruko twebwe wenda tukabagezaho experience twagize muri ibyo bya siporo ariko hakaba komite y'abakiri bato akaba ari bafata umushinga bakawiteza imbere mugafatanya urakoze cyane mu izina y'inshuti za La Voix des Grands Lacs ndagushimiye cyane kuba wemeye kutuganiriza murakoze